turasaba umubyeyi perezida ngo atuhe ubuvuganizi byibuza ikibazo cyacu kihute bitewe n'akababaro n'igihe bimaze bakatwohereza ngo nitujya ngo muri sorasi sorasi twagezeyo ngo ntago abantu bari muri sorasi ubwo turagaruka ubwo rero ntago waburana n'amafaranga Uyu niyo mushumba Clementine na Masengesho Ange bo mu karere ka Rutsiro mu burengerazuba bw'u Rwanda aho barimo gutabazanya kuba wa perezida wa Repubulika ngo barenganure be babasha guhabwa ubutabera ngo kubera yuko kuva mu mwaka w'2016 kugeza amagingo n'aya barimo gusiragizwa n'inkiko bakaba batarimo guhabwa ubutabera ngo ni nyuma yaho abagabo babo haribo bavugirije Vincent na Nyaminani Jean Baptiste bagwiriwe n'ikirombe cya koperative tuhagere bakoreraga nyuma yo koherezwamo na nyirabakenga Liberata wari uhagarariye koperative n'abarigora Alexi ngo kandi ibi birombe bari boherejwemo bikaba byari byarafunzwe kubera yuko hari ibyo byari bitujuje bavuga ko ngo baje gutungurwa nuko biyambaje ubutabera kuva mu mwaka w'2016 ubushinjacyaha bwa Karongi bukaza gushyingura dosiye yabo hakiyambazwa ubushinjacyaha bukuru bugategeka ko ubushinjacyaha bwa Karongi bwongera kuregera iyi dosiye aho kuri ubu iyi dosiye iri mu rukiko rw'ibanze rwa Gihango mu by'ukuri bakagombye kuba yarafunzwe ko koperative yari ihagaze n'amabaruwa arahari yarahagaritswe gucukura arenga hashyira abantu mu birombe kugira ubwo bibaguye arangije nta kintu yahaye imiryango yacu dosiye irakorwa igera mu bushinjacyaha igezeyo barayishyingura nta mpamvu ihari iyi miryango igiye ibajije umushinjacyaha bati ko abantu baguyemo bakemera ko bari abakozi be nyuma byagera agahakana ngo bari abajura ariko yarabadekarariye muri asorasi umushinjacyaha abuze icyo avuga yewe ngo ndayiregera mu by'ukuri kwibaza imyaka ine yashize dosiye ishyinguye nta kimenyetso gishya cyabonetse ubu ibyo byose yari abifite nta kindi nta mafaranga yayishyinguye ubwo bamwaye ndeba ko ari ukumwara bayigarura mu rukiko rw'ibanze ibyo kwari ukuyikuraho kuko baravugaga bati turafata gute umwanzuro kuri dosiye twaririye amafaranga ariko nayo mu kuboneka bari barayimanye tujya ku bushinjacyaha bukuru i Kigali ku Kimihurura bahamagara Karongi bati mushaka iyo dosiye tujya kuri ribu Kimihurura twavuganye na Mbabazi Modesti ahamagara Rutsiro ahamagaye Rutsiro kukuriye ribu aha icyadutangaje twari tuyirutseho mu gihe kigera ku mwaka yarabuze ngo uburyo bwa SMS ntibwakoreshwaga ngo ni hard copy tukajyayo kwa gatandatu tukajyayo ku cyumweru tukajyayo iminsi yose ku Kimihurura bahamagaye RIB yaha dosiye yahise iboneka mu masaha atarenze abiri kubwo amahirwe ibonetse rero umushinjacyaha wayishyinguye ni nawe wayigaruye mu rukiko ibyo byonyine bigaragaza ko ari ikibazo cya ruswa nta kindi tukaba dusaba ko ubutabera bwaboneka aba bantu bakishyurwa imiryango yabo ibayeho nabi abana basize n'imfubyi abagore babo ntibagira urwara rwo kwishima imiryango yabo yakagombye kubireberwa nabo ubu ngubu bibayeho nabi undi nawe arigamba ngo ntaho bazamurega ngo bazagenda n'amaguru ngo agende n'imodoka uyu munsi mwari kuburana iki hari kuburanwa iki urubanza rwawe kubera he impamvu rwasubitswe kunywa bya kigemo bari kubera ku rukiko rw'ibanze rwa Gihango niho bayohereje turahageze dutungurwa nuko batubwiye ngo dosiye yasubitswe kwa mbere twari duhari baratubwira ngo uyu munsi ruraba turahageze rurasubitswe nta kindi twari bukore rero warushyize ku itariki 8 ubwo tuzagaruka n'ubundi twarasiragiye ntituzarambirwa koperative yakoreshejwe uwari uyihagarariye yari nyirabakenga amaze yayihagarariye ubwo haza kugwamo imiryango yacu imaze kugwamo tugiye kubaza ati se ko wari uhagarariye ino koperative ari wowe uyishinzwe n'aba bakozi ari wowe wabakoreshaga none ukaba ubona baguyemo ibintu biragenda gute nyirabakenga ati reka date mwebwe ati nta kintu mumbwira
ati nibisambo aba nabo mu muryango w'abanyakwigendera nabo bashimangira isiragizwa ry'aba bapfakazi byari biteganyijwe ko kuri itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi ari bw'iyi dosiye nyuma y'imyaka isaga ine hari bwo iri buburanishwe baza gutungurwa n'uko ubwo bageraga kuri uru rukiko rw'ibanze rwa Gihango basanze ngo urubanza rwasubitswe mu buryo butunguranye rugashyirwa tariki umunani z'ukwa cumi uyu mwaka nyuma y'uko rusubitswe baganiriye natwe bagira bati ubwo rero ntago waburana n'amafaranga itangazamakuru ngicyo nababwira nuko byibura bareba iyo miryango yasigaye bakayigenera ikintu kikwiriye zeho n'umwavoka nawe aturya amafaranga ibihumbi magana atatu atubwira ko agiye kudufasha bitaga ruhumuriza viseni ubwo ngubwo nabyo mukaba mwazatubariza uwo mwavoka niba batubwira ko mu rugaga rw'abavoka abakozi babo baba babafite mukaba mwatubariza impamvu yatuririye amafaranga ntanadukurikiranira ibibazo byacu umugabo wanjye akaba yarapfuye yitabye imana bitewe n'ibirombe by'ibisimu baramukoreshaga ari muri koperative ubwo aho amariye gupfa bakatubwira yuko kuba bari muri koperative bakagombye kudufasha bakaduha byibura n'ibyakabashyinguje bakaduha nk'isandugu nta kintu batumariye ubwo kugira ngo tubashyinguze twagiye dufata utuntu ku ruhande tukatugurisha kugira ngo babashyingure aho birangiriye twarirukase batubwira ngo mbese muricara gusa kandi baba bari muri koperative hari ikintu bari kubamarira ubwo tuza ku murenge batwaka ibyangombwa turabishaka tugeze ku karere baratubwira ati mugende ku kibuye twagezeyo baratubwira ati mugende muri sorasi ndagenda i Kigali ntaho nari nzi kwari ukugenda mbaririza gusa yemwe hari n'imana nigiriye n'imodoka zari kumbongerayo ubwo nagiye i Kigali ishuranye nabaga nagurishije nta bushobozi pe nabaga afite bwo kuvuga ngo ndagera i Kigali mfite amafaranga ngejejeyo nta kantu ntanze ubwo ngubwo abayobozi batubwiraga ko nta kintu bagomba kubikoraho bari ibisambo ubwo ubundi bakatubwira ati muzajye kwirebera kuri sorasi ntizagira ikibamarira sorasi tugezeyo ati reka ati ibi bintu nimubisubize ku rukiko rwo ku kibuye ubwo ku kibuye naho bakambwira ngo dosiye yanyu ngo yarangije manda ngo twarayishyinguye ngo ubundi si ubwo wowe ngo umuntu w'umugore ngo ni wowe ukurikirana ibi bintu ngo nta mugabo ugira ngo ubundi ngo ubikurikirana ngo pungu we nta n'ubwo wabishobora ngo genda mwamfasha mukafatanya n'ubuyobozi mukaturenganura n'uwo mwana wanjye icyari kumutunga kikaba cyaragiye kandi nanjye ngomba kubaho yari yansigiye mukaba mwafasha wenda hari nkagira n'utwo ngaruza muri ibyo ngibyo byagiye hari mugenzi wavuze ati kuko turi abakene twimwe ubutabera byaba ari ukuri igihe tubwira ubutabera ntabwo twabonye ngo ubuyobozi bugire icyo butumarira wenda bashingiye ku bukene bwacu nabo batwunganire badufashe badutesheje agaciro pe babona ntacyo twakwigezaho nta n'icyo twakwimarira ni nayo mpamvu birangije iyi myaka ine yose babona nta gaciro twageraho nta n'intambwe twageraho nyirabakenga riberata ushyirwa mu majwi ko yagiye agura aba baturage ngo dore ko uwo barimo kuburana ari umunyamafaranga yabwiye itangazamakuru ko ntacyo ashaka kuvuga ku bijyanye n'ibi bibazo ngo kubera yuko ibi byakagombye kubazwa umunyamategeko ntabwo nzi ikiburanwa ngewe na nisa nta n'ubwo nzi icyo ndegwa niyo mpamvu na nisa nkubwira ko ntazi icyo ndegwa ntacyo nzi ndegwa kuko nta kosa mfitemo nta ruhare mfite ibyo bya ruswa nta ruswa ngewe sinatanga ruswa hejuru y'ibintu ntabwo nakoze ibintu munoza mu bwiru nta kintu nzi ndegwara muri ruriya rubanza wenda ubwo nzabimenya ngezemo iki kibazo kereka
umunyamategeko aje akabaso azaza basobanure kuko mwantunge sinzi ntabwo narinzi byo mumbaza ntabwo nge na sobanure cyazo hacyo niteguye kandi sindi n'umunyamategeko navuga iki niki ategeko iki gihe n'ukubanza kureba umunyamategeko wacu akaba ari basobanure kuko bakino kibazo aba baturage ngo batarahwemye kugishyikiriza ubuyobozi bw'akarere ka Rutsiro nyamara bukagenda bubirengagiza icyo bavuga ko habayemo ruswa ndetse no kubarenganya twageze ku biro by'aka karere ka Rutsiro ku isaha y'isambiri kugira ngo twumve icyo ubuyobozi buvuga kuri iki kibazo tuvugana n'umuyobozi w'aka karere ku murongo wa telefone atubwira ko yitabiriye inama ariko twizeza ko araza kutuvugisha mu kanya gato ubwo twongeraga kumuvugisha ku isaha y'isaa 5 n'iminota 21 nyuma yo kutwicaza muri biro y'umwe mu bakozi b'aka karere nawe waje kurambirwa akayidutamo umuyobozi w'aka karere kuri telefone ye yadusabye ko tugomba gusubira i Kigali ngo ubundi bibazo twifuza kumubaza tukazabimubaza kuri telefone aho yagize ati ukavugana kuri telefone Ugeza kuri ubu uyu muryango wa niyo mushumba Clementine ndetse n'amasengesho Ange bavuga ko babayeho nabi cyane ngo kubera yuko ibyakabaye bibarengera mu bupfakazi ndetse n'impfubyi basigaranye byakabaye bibaramira bagiye babigurisha kugira ngo bahabwe ubutabera nabwo bavuga ko bwakomeje kubasiragiza ariyo mpamvu basaba ko bakagombye kwitabwaho bagahabwa ubutabera ndetse n'iyi koperative ikaba yakurikiranwa mu rwego rw'amategeko Ibizava mwiburanisha ryo ku itariki 8 z'ukwezi kwa 10 uyu mwaka tukaba tuzabibagezaho mu makuru ya Chata BTN TV mu karere ka Rutsiro mu burengerazuba bw'u Rwanda ndindahiro Valence Papi